Tangiye abeshya umugabo we ko arara mu masengesho ikanyarira. Abasengera ikanyarira ndabasuhuje. Uyu ni wa mudamu w'igahugu wagaragaye akina porno cyangwa se mu mashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga aho biba ko yashyizwe hanze n'umusore wamupfuburaga nyuma kwanga miliyoni eshanu yamuhaga umupfuzi ashaka miliyoni umunani ngo amafoto azibangane burundu. Reka rikomereze rero, ejo twabonye akanya ko kwigira ikabwaye twigiriye mu birori byo kwimika umwepiskopi wacu mushya wa Kabgayi Musenyeri batazayivuguruzwa. Ubwo rero nabonye akanya kugira ngo ntembere imihanda y'igitarama mbaze mu by'ukuri uwo mudamu bite byagenze bite, ese bimeze bite nyuma yaho ayo mashusho agiriye hanze. Byose rero naje kubibona nsanga ari n'umumama rwose unazwaho ngaho ufite iduka hariya I Muhanga mu mujyi atuye gahogo urenze nakoreka no kwavuga ariko bo usarujya kuri plateau ariko munsi y'umuhanda ubwo ni kote ya Nyarucyama n'abantu rero basanzwe n'ubundi barakize buro nabajije hari abamotari twavuganye hari abamama twavuganye byinshi ariko ngiye kwibwiriraho ku buzima w'uwo mumama ni umumama ukuze ufite ndetse n'abuzukuru afite umwana yashyingiye ndetse muri impeshi hari ndi mukobwa none umukobwa we bitera none uza gushyingirwa ariko ntumbaze ubwo kubwo bazagenda nyuma yari amashusho yagiye hanze yo mubyeyi bijya gutangira rero uwo mama sindi bwa amazina ye ariko yasengeraga muri ADPR y'igahogo hari uzamuka hejuru igahogo murahabona abahazi hari ADPR ihari ari umukobwa nawe yasengeraga ariko bikaba byari bizwi ko ngo yakoraga bimenyere byo kuwa mu gutazwi neza bita buburaya warasanzwe n'ubundi ngo ari indaya niko bivugwa niko bambwiye arangije arakizwa aya muri ADPR ageze muri ADPR rero murabizi aba ADPR uburyo nyine baba bimereye sinjya kubinjiramo yihurirayo n'umwana w'umusore ubu ni kera nimva umwana w'umusore buri kera bakiri batoya nyine wari umusirikare barabana nyuma rero rwose n'Imana iza kwagira neza barakungahara babona amafaranga barakira umugabo aza kuba demo bacuruza iduka hariya nyine bafite ndende n'amazu meza iza aho ngaho nababwiye nyine n'ikibanza kinini cyane ejo barimo bakinyereka n'ahandi ipfu za murambi umanuka mu cyakabiri niho bahafite ahantu naho bashaka gutura kuko ko aho hantu batuye ubu ngubu kiza gaturika igiye kwimurira ibikorwa byabo bihubake hari amahitaji bashaka kuhubaka nyine bagura izindi nyubako hafite ubwo rero yajyaga abwira nyine abarokore muziko barara mu masengesho nawe rero akayanyuzamo akajya kurara hehe ikanyarira ngo kujya kurara ikanyarira rero bazwi ariho byahereye aho kujya gikanyarira ahubwo ukajya yigendera n'umusore wari umushoferi wawe akigira aho ntazi nyine yarara mugakabazi ko yaraye mu masengesho umushoferi ntumbaze impamvu yaje kuva kwa kazi k'umushoferi bwaho ahubwo yiganira nawe umwuga w'ubupfubuzi noneho bakomezanya gutyo sitani rero kwakunda nyine igihe iri koshya ubundi ikazana gutamaza bivugwa ko uwo musore niba byaravugwaga nyine n'abantu n'umugabo ngo aratajya amara ku mugore wawe gutya na gutya na gutya mbanza ngo umugabo nawe hari ukuntu yabimenye wera agaca kuri uwo musore nk'umuntu wamukoreye akazi ari umushoferi wabo ati uko ibintu bavuga nibyo niba aribyo mbabarira uyu muntu umushyira hanze nzaguhemba by'intangarugero niyo mpamvu na zira miliyoni eshanu umugore ashaka guha uwo mupfubuzi we ntacyo umutipe zamubwiye kubera ko yari afite undi uzamuhemba bivugwa ko ashobora kuba ari umugabo w'uwo mugore icyabaye rero nuko nyine mwarabibonye bajya ahantu nyine babita mu karyamiro nyine aho bagiye ntumbaze kamera uwa insta niba ari umusore n'iki amashusho yose yasubira aho mwarayabonye cyangwa muragenda ntiwagira kwirakwira igihe kibaje nuko iba uzi ko no kuri messenger izo foto ari amagurupe hari utugurupe twa messenger abantu bagenda bakora baganiriraho ewa zabaye nka ya mashusho nyine ya porno cyangwa se urukozo soni nyine agenda asirikira biri aho ngaho nk'abandi bose nyine ni ukuvuga ngo yabaye umukinnyi wa porno biri aho ngaho ayo mashusho ni ahantu atagiye abantu benshi cyane ubwa mbere tuzi wenda ko
tudashaka kujya mu gihe umuntu akwirakwire ariko bikanga aho wakata hose muri gurupu wasanga ubibonyemo wajya ampaye ntangaza ko urabibonye no kuri izo gurupu nyine za messenger nyine musiko Facebook yo itereka itemera ibishusho bimeze gutya ariko abaca muri messenger ayo mafoto nayo bayashyiramo simba baranye ngo mbiye kuyareba ubwo rero umusore nyine aho ngaho bestayemo kamera ura mudamu ikigaragara no kuyagambana ariko ntabwo bapfa kuyagambana yaragambane kugira ngo aramushonye ndagi hanze cyangwa anafatwe ariko n'uri byo yarimo nabwo ntabwo byari bizi ko nawe yagambaniraga nyine uwo mugabo we byaje kurangira rero uwo mutipe ngakoze group ya WhatsApp y'abantu baziranye abari nyine amafoto nyine arakwirakwira uko rano mwabibonye ubwo nabarije abo bantu nyine twagiye duhura basigo nyuma yaho byaje kugenda bite amati nyuma yaho yaho yite mukecuru ntaho bitewe na niwahita inkumi agiye mu rugo nyine bari kumwe n'umugabo we bisanzwe buri duka ryabo nyine ryari rimaze iminsi ngo rifunze mvuga ki ariko ejo abana be barimo bacuruza nanakiyo nyine ndababona afite abana bakuru nibo barimo bacuruza ariko nirinze nyine kugira icyo mbabaza naho urabyumva ntabwo wajya kareka wambura ko nyine ubuzima bukomeze batishi bazi ikibuga batekereza ntibazi ikibuga batekereza ariko bari kumwe sibyo kwa ngo igahogo badahari barabagomba babura ko bashobora kuba bimukiye aho hepfo nyine murambi kuko igahogo nyine babare bashaka kugira ngo bahimurwe ngaya ngo ukorere inkuru si uko wenda byagenze parapara ibyo gura nyine icyo bashaka nyine ubuzima buhinduke bugire icyaha bugire icyaha gute we mukecuru si n'undi mukecuru wowe wese uri aho ngaho ujya mu ngeso zitari nziza iyo bintu nyamara shitani iragutamaza tu iragutamaza nk'uko twaje twibaza nk'uwo ngo bukwe bugiye kuzaba nk'uyu mpeshyi abantu bazaza gutaha ubwo bukwe hari n'aba wenda ko akunda abantu hirya no hino baba batanaheruka batangira te ati wabonye wa wundi wagize gutya mpamya ko bishobora no kuzagira n'izindi ngaruka ntiwamenya bugiye kwihutari rwataha wabutari rwarataha nk'uwo mukobwa we uwo muhungu wamusabye cyangwa se uzamusaba wenda bafatiye irembo aho ngaho bakatubwira ko bujya bati siko njye kurongora umukobwa kanaka umutwara kuriya ni iki wenda we bizagenda bite ni ibintu ugereye ukafekita n'abana bawe ndetse n'umuryango icyo kintu rwose mana yawe saba abasenga saba abaringizi b'imana ariko abarokore bajya bavuga dusabire umuryango dusabire iyi si yacu kugira ngo ahantu tugende tuyijyana rwose igaruke ibe isi ifite icyanga cy'ubuzima kuko nk'uwo mugabo se urumva hari icyanga cy'ubuzima gifite dukora ibyatuma abantu tubana ubuzima bubaryohera si byo ni byinshi narabibabwiye ijambo ryiza ni mugenzi w'imana ubwira abantu neza gukora ibikorwa by'urukundo cyane n'abandi gusenga sabana n'abantu ariko ibyo bintu bituma umutima w'abantu babara aya tubyihane kabisa inzemana ivode inzevo icyo nkwisabira ni uko intoti y'urwanda online ni televiziyo yanyu icyo twifuza mudufashe kabisa tubaye ibintu byiza abo tubana bari tubwira ati mukuraje muduhe ibintu byiza ariko ibyo bintu mudufashe bigire no ku bandi bigire ku bantu benshi kabisa ku buryo umuryango waguka dufashe ubishyizemo agatege indi nyunganizi kandi nanone ni 0728 61 963 iyo nimero iri kuri WhatsApp ni Nyuzemana Evode ushobora no kukana n'akanyenyeri nyine ukatwohereza rero dusabwa byinshi kujya gukamera kugira gute ibintu tuba dusabwa kugira ngo uyu muryango uzakure uzamuke ukeneye inkunga zawe ariko iya mbere ni ukugira ngo tumenywe n'abantu benshi bashoboka simbakunda se ciao.